Yese reka ngusuhuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambuka hano kuri Iris Rwanda TV. Twizere ko umeze bon. Umeze ute? Abari mu majyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba, iburasirazuba, mu mujyi wa Kigali, ndetse kandi tutirengagije n'aba diaspora, mwese turabakunda cyane, namwe muradukunda. Ariko kandi niba warakoze subscribe, ni iby'agaciro. Niba utarayikora, nyabuna yikore, kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro byose bitambukano kuri Iris Rwanda TV. Nge nitwa Jean Bosco Kabayisenga, tubana mu makuru atambukano buri gihe. Umuntu umwe agira cya abaranyandikiye. Umuntu witwa Diane, ntabwo nje muzi, ariko nyine yaranyandikiye aravuga ati tubabarire, ukore amakuru, usome amakuru, uburi kutubwira, utubwire ikiganiro uri kutubwira ugaragara. Ntabwo byanyoroheye kubera ko kameramani wacu ntabwo turi kumwe, kuko ubu tuvugana ndi Kigali, kameramani cyangwa se ubundi busanzwe twe dukorera mu karere ka Musanze. Ariko yambwiye ati wigore, ukoreshe telefone yawe, wenda nushaka uri gukoresha selfie, you know, ariko ukore amakuru usanzwe ukora umunsi ku munsi, ugaragara. So ndabikoze rero, ngira ngo kuri iyi nshuro, mu kanya kashize nibwo nababwiraga amakuru y'umudepite witwa Eugene. Uyu nguyu akaba yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha DIB, aho rumushinja gutunga imbunda mu buryo butemewe n'amategeko, nk'uko rwose urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha DIB rwabitangaje ku munsi w'ejo. Uyu mugabo mu kwiregura yabwiye DIB ko yemera kuba yaratunze imbunda, yego, ariko akavuga ko kuyitunga we yarayitunze atarabizi, kubera ko ngo yabanye n'abasirikare benshi ngo barayimusigiye, hanyuma we ayisigarana mu buryo atarazi, ni ukuvuga ngo bayisize mu rugo we atarabizi. Uyu nguyu yari amaze igihe yaranasezeye mu mwanya yari arimo nyine w'ubudepite, ariko nyine urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukaba rwatangaje ko ruri gukurikirana iyi dosiye, rugiye gukurikirana nyine ibi byaha, ibirego nyine uyu nguyu yari kuregwa. Biramutse bimuhamye yafungwa, bitamuhamye yaba umwere. Ngaye nguko ni amwe mu makuru yaramutse avugwa muri iki gitondo, by'umwihariko rwose aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ibi ngibi. Si ibyo gusa byaramutse bivugwa, mu yandi makuru yaramutse avugwa, mu karere ka Rusizi umusaza w'imyaka 67 uzwi nka Gracie, uyu nguyu rwose akaba yitabye Imana. Ushobora kwibaza ngo yitabye Imana mu buhe buryo? Uyu musaza yagiye mu bwiherero. No guys, muranyihanganira nyine, ahantu ndi gukorera abana ntabwo byoroshye, no internet. Okay, abo kubana iyi video batari buyibone neza barabona isa nabi, internet irasana, irajagara yo kwa prodding inkuru. Mwumve ko iyi nkuru nayikoze saa moya, ariko sinzi igihe weho yakugereyeho. Mwumve ko yagiyeho saa mbiri kubera ikibazo cya internet. Ni ikibazo gisanzwe nyine kimaze iminsi nk'ibiri itatu mu karere k'Iburasirazuba, no kwa ngo ni mu bihugu byo mu karere k'Iburasirazuba, East African Community nyine. So nkuko narindi kubikubwira, mu karere ka Rusizi umusaza w'imyaka 67 yasanzwe mu bwiherero cyangwa se muri toilette yapfuye. Uyu nguyu akaba yamaze amasaha menshi ari muri toilette, ubwo abaturanyi bajyaga gutabara bagiye basanga umusaza we yamaze gushiramo umwuka, nta gikomere, ntaki, gusa nyine buri wese aribaza uko rwose byagenze. Ndetse inzego zibishinzwe by'umwihariko izibanze n'iz'umutekano zikaba zatangaje ko uyu musaza yamaze kuba ajyanwa mu bitaro, aho agomba kuba akorerwa isuzuma. Nyine ni ukuvuga uyu murambo we ugomba kuba ukorerwa isuzuma mbere y'uko bawushyingura. Ndetse inzego z'umutekano zikaba zatangaje ko iki kibazo bakimara kukimenya bahise bajya kureba rwose ari nako basanze bimeze, basanze nyakwigendera uyu musaza w'imyaka 67 Garasiye yamaze kuba ashiramo umwuka. Guys, ntabwo byoroshye kuko urumva abantu benshi bati ese yaba yarazwe, abandi bati ni gute umuntu yaba yaguye mu bwiherero ntakomereke, kuko nta gikomere na kimwe.
Amakuru dukesha ikinyamakuru Kigali Today ndetse n'umuseke umuseke wo nyine akaba ari wo turi gukoresha dukora iyi nkuru no kwango inyandiko turi kubabwira ni yanditswe mu kinyamakuru umuseke aho umuseke watangaje ko ku umusaza w'imyaka 67 urumva ko yarakoze benshi bati wabona nyine yarasanzwe rwaye ariko bamwe mu baturanyi baganiriye n'itangazamakuru ryabashije kuhagera batangaje ko nta kibazo kidasanzwe bari bazi kuri uyu musaza usibye nyine uburwayi bwo kuba nyine yarashaje nyine za ndwara zifata abakuze ariko ubundi ngo nta kibazo kidasanzwe uyu musaza yarafite guys ntabwo biba byoroshye ariko nyine inzego z'ubugenzacyaha by'umwihariko n'inzego z'umutekano muri rusange ari mu karere ka Rusizi zikaba zatangiye gukora iperereza ku yicwa ry'uyu musaza ariko si yicwa kuko nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko yishwe usibye gusa kuba yasanzwe ahantu yapfuye nyine mu bwiherero nibasanga nta kibazo kindi kidasanzwe wenda yaba yaguye mu bwiherero cyangwa se wenda yaba yararwaye bisanzwe wenda nk'indwara y'umutima ikaba yamufatiyemo arashyingurwa ariko niyo nyine banasanga wenda hari n'ababigizemo uruhare n'ubundi ntabwo birababuza kumushyingura ahubwo ikirakorwa baratangira gukora iperereza ku baba bakekwa ariko amwe mu makuru yatangajwe n'icyo kinyamakuru umuseke.rwa nuko umuseke watangaje amakuru ko ubu bwiherero uyu musaza yaguyemo no bwiherero bw'umuhungu we kugira ngo ubyumve neza ntabwo ari ubwiherero bw'uwo musaza ni ubwiherero bw'umuhungu we nikwa ngo umwana we so amakuru rero umuseke uri gutangaza umuseke watangaje ko wamenye amakuru ko uyu muhungu we bari bafitanye ibibazo bari bafitanye amakimbirane ndetse bikaba byavugwaga ko uyu musaza ngo hari imitungo yabujije uwo musore cyangwa se uwo muhungu we kugurisha uyu mugabo turaza gukurikirana iby'iyi nkuru neza tuze kubikubwira ku buryo burambuye nge ndaza kuyagusomera ngira ngo nuko abantu benshi bansabye kora amakuru live gira iki ako nyine ntabwo byakunda kuko sindi muri studio nuko mvuze nireka mbikore ariko nyine it's an update turaza kugushakira amakuru by'umwari karambuye kuri iyi nkuru ariko icyo ushobora kumenya cyo nuko uyu musaza w'imyaka 67 witwa Gracie yitabye Imana aguye mu bwiherero bw'umuhungu we ndetse bikaba bivugwa ko uyu muhungu we yabigizemo uruhare kuko uyu musaza nta kindi kibazo kidasanzwe yarazwiho nta kibazo kidasanzwe yarazwiho cyashoboraga kumuhitana noneho mu bwiherero noneho igitangaje akagwa mu bwiherero bw'umwana we bivugwa ko bari bafitanye ibibazo kuzindukiza bakaba bari bafitanye ibibazo rero by'umwihariko nyine uyu musaza akaba yarabujije umuhungu we kugurisha imitungo ibi bikaba bivugwa ko uyu muhungu we ari nayo mpamvu yahisemo kumwica cyangwa se nyine kumuhitana sibye ko nyine ari ibivugwa nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru umuseke akadomo rwa cyangwa se ngira ngo iyi ni inkuru mushobora kujyaho mukabonaho ni inkuru mushobora kujyaho mukayibona nk'uko tubikesha iki kinyamakuru uyu musore rero nawe nta kintu kidasanzwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB cyangwa se n'izindi nzego z'umutekano zigeze zitangaza kuri iki kibazo ariko nyine twe nka Iris Rwanda TV turahari kugira ngo dushobore gukurikirana byinshi bitandukanye kuri iyi nkuru ni ikindi ushobora kumenya nuko nyine uyu musore we nta kintu na kimwe cyangwa se uyu muhungu w'uyu mugabo nta kintu na kimwe yigeze abitangazaho by'umwihariko kuri we avuga ko nta kintu na kimwe azi kuri uru rupfu rw'uyu musaza w'imyaka 67 y'amavuko ni umusaza wo mu karere ka Rusizi uyu musaza w'imyaka 67 ni inkuru ibabaje ni inkuru y'akababaro benshi bati ntabwo umwana akwiye kuba yakora ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo umwana yakabaye afata umwanzuro wo kuba yakica papa we umubyara ngo kubera ko yamubujije kugurisha imitungo abaturage bamwe mu bahaye amakuru umuseke baravuga ko bari bafitanye ibibazo bitoroshye ndetse kumvikana kwabo kwari gukeya ndetse bati musaza nyine ni wa musaza nyine ugorana cyane ni wa musaza nyine
wa musaza utinywa karitsiye cyane ariko nyine n'umuhungu we bigahurirana nuko nyine nawe ari wa muntu nyine uba ari wa muntu nyine ubona ko ijambo rye rikomeyeho ari nabyo byatumye nyine ashyamirana cyane n'umuhungu we ibi byabaviriyemo ibi bibazo byose ntabwo amakuru yari yemezwa ko uyu muhungu we yaba yamwishe ariko nyine birakekwa ndetse n'inzego z'igihugu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ntacyo rwari rwatangaza kuri iki kibazo inzego z'umutekano muri kariya karere ntacyo zatangaje inzego z'ubuyobozi ntacyo zatangaje twe nka Iris Rwanda TV turahari kugira ngo dukurikirane byinshi bitandukanye igihari nuko twebwe tukugezaho amakuru ubutasanga handi nitwa Jean Bosco Bayisenga wowe unkunda abantu benshi batari ku wundi wa Gwane Iris wa Iris Emegard nivugiraga uyu mu ari umutipe witwa Emegard ukunda kuvuga ngo Iris wa Iris Emegard nivugiraga so nanjye nitwa Jean Bosco Bayisenga nivugiraga icyo usabwa ni ugukora subscribe hama ukakanda na notification ukayifungura ugafungura notification hanyuma tukajya tubana umunsi ku munsi ndagushimiye cyane.